Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mudukurikiye hano kuri Asveda, aho tugiye kuvuga urutonde rw'amazina 100, amazina y'Ikinyarwanda wakwita umwana w'umuhungu. Ntuze gucikwa n'aya mazina kuko ni amazina meza agezweho, amazina ukwiriye kwita umwana muri iki gihe. Nizere rero ko mwagize Noheli nziza ku bayizihiza kandi ko muri gusoza umwaka neza. Mbibutsa gukora s'abonner cyangwa se subscribe ku bashya bageze hano bwa mbere, hanyuma abasangwa namwe ndabasuhuje kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri hirya no hino. Hanyuma kandi mukore like, mukore comment kugira ngo tujye tubona ko koko muri hafi yacu, tubona ibyifuzo byanyu, tubona inyunganizi kugira ngo dushobore gukora byiza kurushaho. Duhere ku mazina atangizwa n'inyuguti ya U, harimo amazina atatu ariyo Uwayo, hagakurikiraho izina Ugukunda, hagakurikiraho izina Umuhire. Hanyuma tugahita tujya ku izina ritangizwa n'inyuguti ya T, harimo izina Tunga. Hanyuma tugahita tujya ku mazina atangizwa n'inyuguti ya S, harimo amazina nka Seka, harimo izina Sano, hakurikiraho izina Sangwa, hagakurikiraho izina Shami, hagakurikiraho izina Sibo, hagakurikiraho izina Shema, hagakurikiraho Shyaka, hagakurikiraho Singiza, hagakurikiraho Songa, hagakurikiraho Sheja, hagakurikiraho Senga. Tugeze ku mazina atangizwa n'inyuguti ya R, harimo izina Randa, hagakurikiraho izina Rugero, hagakurikiraho izina Rwego, hagakurikiraho izina Rweme, hagakurikiraho Rwiru, hagakurikiraho Rwema, hagakurikiraho Rugira, hagakurikiraho Rwere, hagakurikiraho Rumuri, hagakurikiraho Rugaba, tugasoreza kuri Rugwiro kuri aya mazina atangizwa n'inyuguti ya R. Hanyuma tugeze ku izina ritangizwa n'inyuguti ya O, harimo izina Ogera. Noneho tuhise tujya ku mazina atangizwa n'inyuguti ya N, aho duhereye ku izina Ngabo, hagakurikiraho izina Nkuru, hagakurikiraho Ngoga, hagakurikiraho Nshuti, hagakurikiraho Nziza, hagakurikiraho Ngenzi, hagakurikiraho Nezerwa, hagakurikiraho Nganji, hagakurikiraho Ntwari, hagakurikiraho Ngabira, hagakurikiraho Ntare, hagakurikiraho Niganze, tugakurikizaho nanone Ntwari, hagakurikiraho izina Nsinzi, hagakurikiraho izina Neza, hagakurikiraho izina Ndiho. Tugeze ku mazina atangizwa n'inyuguti ya M, izina duhereyeho kuri ayo mazina ni izina Mihigo, hagakurikiraho izina Manzi, hagakurikiraho Mucyo, hagakurikiraho Mugabe, hagakurikiraho Mpano, hagakurikiraho Mfura, hagakurikiraho izina Muheto, kuri aya mazina tugasoreza ku izina Mico, dukomeza ku mazina atangizwa n'inyuguti ya K, aho harimo izina Kimenyi, hakaba harimo izina Kirenga, hakaba harimo izina Kuzo, harimo irindi zina ryitwa Kuzwa. Ayo akaba ariyo mazina nanone atangizwa n'inyuguti ya K. Twihuta cyane tujya ku mazina atangizwa n'inyuguti ya J, aho harimo Jambo, hakaba harimo izina Jabo ndetse na Juru. Tugahita tujya ku mazina atangizwa n'inyuguti ya I, harimo izina Ishya, hakaba harimo izina Igabe, hagakurikiraho izina Ineza, hagakurikiraho izina Inganji, hagakurikiraho Ishami, hagakurikiraho Izere, hagakurikiraho izina Ingeri, hagakurikiraho Imena, hagakurikiraho Ikaze, hagakurikiraho Ikuzwe, hagakurikiraho Iraganje, hagakurikiraho izina Iteka, hagakurikiraho izina Irumva, hagakurikiraho izina Irinatwe, hagakurikiraho izina Iratwe, hagakurikiraho izina Irunga, hagakurikiraho izina Inganzo, hagakurikiraho izina Ishaba, hagakurikiraho izina Iranzi, hagakurikiraho izina Inema, hagakurikiraho izina Imfura. Noneho tugiye ku mazina atangizwa n'inyuguti ya H, harimo amazina nka Hirwa, harimo izina rindi nka Higa, harimo Hozo ndetse na Hirwe. Noneho tugahita tujya ku mazina atangizwa na G, aho harimo izina Gaba, hakaba harimo irindi zina Gitego, tugakurikizaho izina Gabirwa, hagakurikiraho izina Ganza, hagakurikiraho izina Gwira, hagakurikiraho Gwiza, hagakurikiraho Gabiro ndetse hagakurikiraho Gisubizo. Noneho tugahita tujya ku mazina atangizwa n'inyuguti ya D, aho harimo amazina abiri ariyo Duhirwe ndetse na Dukuze. Tugahita tujya ku mazina atangizwa na C, aho harimo izina Cyusa, hagakurikiraho izina Cyogere, hagakurikiraho izina Cyomoro, hagakurikiraho Cyiza, hagakurikiraho Cyizere, hagakurikiraho izina Cyimbo. Ayo niyo mazina atangizwa n'inyuguti ya C. Noneho tugiye ku mazina atangizwa n'inyuguti ya B, harimo izina Bigwi, harimo izina Burabyo, harimo Byusa ndetse na Buntu, hagakurikiraho Baho, hagakurikiraho Byishimo ndetse na Bambe. Noneho tugeze ku mazina atangizwa n'inyuguti ya A, ariyo mazina tugiye gusorezaho. Izina rya mbere ritangizwa n'inyuguti ya A ni izina Arande, hagakurikiraho izina Agaba, hagakurikiraho izina Abayo, hagakurikiraho izina Ahirwe, hagakurikiraho izina Ajeneza, hagakurikiraho Arakaza, hagakurikiraho Aganze, hagakurikiraho Akuzwe, tugasoreza ku izina Amizero. Ndabashimiye cyane rero mwese twabanye muri uru rutonde rw'aya mazina, nizere ko mwayakunze kandi nizere ko muzajya mugaruka gukomeza mureba ibiganiro byacu, tubibutsa ko hasi mu zindi video twakoze harimo andi mazina menshi, ay'abahungu, ay'abakobwa. Niba ushaka izina ry'umwana umaze kureba aya ngaya, wamanukamo hasi ukareba n'andi menshi twagiye tubakorera, nzi neza ko harimo amazina uri bukunde cyane hose. Ndagushimiye rero, naho ubutaha ukomeze kugira impera z'umwaka nziza, uzagire bonane, uzagire umwaka mwiza, kandi ibiganiro byacu ni akagaruka.